Reka nongere mbasuhuze inshuti zanjye, hano nje kubereka isambu ifite ubuso 11,000, ubwo ni metero kare 11,000, bivuze ko ari hegitari irengaho ubuso 1000. Iyi sambu rero icyitonderwa iri mu miturire, iri mu miturire ya R3, ni ahantu heza, ni isambu nziza. Ubu ndimo ndazamuka njya mu rugabano rwayo. Hano ni isambu irimo ibihingwa, harimo imyumbati, harimo ibiti by'amavoka, harimo ibiti by'imyembe, ndetse noneho by'akarusho ndaza kubereka urutoki rurimo. Umuturage uyifite nawe gufata umwanzuro wo kuyigurisha si ikindi, ni utubazo yifitiye, kuko harimo urutoki nibura benga, ku babizi neza benga imitobe nibura nka kabiri mu byumweru 2 cyangwa 3. So rero reka ntangire mbereka iyi sambu ireba mu kibuga cy'indege neza. Nimba mubireba neza, kiriya ni ikibuga cy'indege, dore ngiki hano neza cya Bugesera. Ubu ukirebamo neza, uretse ko ikirere kitari kimeze neza, ariko iyo uri muri iyi sambu neza uba witegeye ikibuga cy'indege cya Bugesera, ku buryo n'amakaburimbo, inzu z'ama etaje zirimo zizamukamo, imodoka ndetse n'abakozi bo mu kibuga bose uba ubareba neza uhagaze muri iyi sambu. So ni uko rero ari urutoki rwinshi wenda ruhakingirije, ariko ikibuga kiriya kirere cyose ni ikibuga cy'indege. So rero iyi sambu ni isambu nziza, ahantu hera urutoki ngira ngo murareba insina zirimo ukuntu zimeze, ni za nsina zitanga imitobe, inzoga, ngira ngo murabona ni urutoki rwiza cyane cyane. Iyi sambu nubwo wayigura udafite gahunda yo gukatamo ibibanza, ukavuga uti reka mbanze nkurikirane umusaruro urimo, igihe cy'imyaka 3 nibura waba umaze kugaruza amafaranga yose waguze ino sambu, ubundi ukayikoresha icyo ushaka. Ni isambu nini ngari, ahubwo njyewe nayitembereye ntekereza ko n'ubuso ahari bibeshya, kuko iyi sambu biragaragara ko ari nini cyane rwose. Nari ndi kumwe na nyirayo rero yagiye anyereka, ngira ngo murabona ko ni isambu nziza irimo urutoki rwiza rwiza rwiza, by'akarusho ikaba mu miturire ya R3, bivuze ngo ushaka no gukata ibibanza watuzamo abantu. Ubu ndimo ndamanuka rwose ngenda nyitambagira, ngira ngo murabona aha ngaha ndimo ndagenda nsatira ku muhanda nyirizina. Noneho ikirenze rero kuri iyi sambu ntababwiye, iyi sambu mwari muzi ko irimo n'inzu, irimo n'inzu, hari amashanyarazi, amazi hafi aho, ndetse rwose ni n'ahantu hari n'akantu k'agasantere ku muntu ucuruza, gucuruza rwose hano nabyo biremewe wawe wahatuye. Ariko ntekereza neza ko iyi sambu iraza kuzagurwa n'abashoramari mufite gahunda zo gukata ibibanza, nibyo byiza cyane. So ndimo ndamanuka ngana ku muhanda principale kuri iyi sambu, kuko ikora ku muhanda munini ndetse uzanajyamo kaburimbo, ku gishushanyo mbonera uriho, uriho ugaragara ko ari kaburimbo. So ya nzu rero iri muri iyi sambu, dore iyi annexe mpingukiyeho, iyi mubona ni iyayo, iki ni igipangu cyayo. Ubwo ndimo ndamanuka njya ku muhanda kandi nza no kubereka ya nzu, uko mubibona nsa nkaho ngeze ku muhanda neza cyane aho abo bantu bageze. Ni isambu nziza ifite ubugari buhagije, uburebure buhagije, kandi ahantu heza rwose ntatinya kuvuga ko hameze neza. Dore ngaka ka kazu karimo rero sasa. Iyi nzu ku babizi neza iba ifashe isambu, ni ukuvuga ngo ushatse watuzamo umuntu ucunga iyi sambu, ushatse ndetse kandi ubwo nawe wayivugurura ukayituramo, kuko hano hantu haratuwe ni ahasirimu. Nguyu umuhanda, dore aya mashanyarazi arahari, ngira ngo murabona ko munsi ruriya ni urusengero, umuhanda munini cyane principale kabisa, ucamo amamodoka yose y'abashoramari baza kugura amasambu ya hano, kuko baranayamaze. Iyi sambu mubona niyo isigaye hano muri aka gace. Banguka rero tukubwire ibiciro, kuko iyi sambu yo ntinahenze, nyirayo aka kanya 90 miliyoni, ariko utamukatujeho 90 miliyoni arayafata. Ariko kandi nanone sinca iteka, ushobora kuza ugasanga hari n'utundi tuntu tuvuyeho. Iyi ni isambu rwose irimo iyobokwa n'abashoramari benshi, ku buryo nta n'ubwo iza kumara iminsi hano muri iyi karitsiye. So rero karibu. Nimero ndaza kuzibashyirira muri description, ku buryo ukeneye gusura iyi sambu wampamagara, hanyuma nkahakugeza ukayitembera. Njye rero nitwa Jean Paul Mugabo, nkorera hano i Nyamata mu Bugesera. Karibu, nguhaye ikaze.